dukomeje guhikaze ububana natwe umunsi kundi ku Kwizera Yesu TV ngendi Clement bajemahe turakwishimiye cyane munshe zitandukanye uherereyemo hano mu gihugu cy'u Rwanda mu bihugu byegereye igihugu cy'u Rwanda Afrika Amerika Asia Australia Oceania Burayi aho hose mu herereye turabasuhuje mwese kandi dukomeje kubahikaze turukomeza kubabwira ko dukunda ukuntu muduha commentaire ndetse nuko mugenda mutwereka ko turi kumwe mu buryo mwe kubundi uyu munsi twashimye nanone kongera kubazanira impuguke ni mu expert kubijyanye na muzika dore ko asanzwe afite n'ibikorwa bishamiki nibyinshi araza kutubwira ariko agiye kutubwira mbere yuko atumwakira na dusuhuza atujye kuvuga kubijyanye n'intambara zikunda kugaragara hagati y'abahanzi kandi bose bitwa n'abakozi b'Imana bagarana intambara za buri munsi ntonganya guhangana gupingana gutukana gusebanya gusebyanya bya biterwa n'iki ni mu expert twazanye rero nawe ni umunyamakuru akaba n'umuntu mu producer ukaze cyane agiye kutwibwira ibindi turagera tumubaza ariko nicyo tujye kuganira nawe ese impamvu zirabari zizi nizihazi abona nk'umuntu ukunda kuba muri icyo gisata noneho agiye kutubwira abivuye muzi ariko agatangaho tujye kumuha ikaze bwana Peter Bisangwa uraho neza uraho neza bagema muraho turi ko duhaye ikaze mu Kwizera Yesu TV nishimiye kuba kuri iyi TV cyane ko ifite izina ryiza okay koko ama televiziyo ashakisha tuzina duto duto ako tudafite igisobanuro gifatika nk'iri nk'iki ngiki kuko twebwe muri iyi minsi ya none dufite mission yo kwamamaza Yesu iri zina rero narikunze nitwa Peter Bisangwa izina rya producer ni Master P iryo zina mukunda kuryumva mu ndirimbo z'abantu benshi cyane ko muri iminsi niza gospel natangiye kujya nshyiramo iryo zina ryanjye kugira ngo abantu batazajya bibaza ngo iyi ndirimbo yakozwe nande nashatse gusubiza bibaza ngo wakoreye bazajya bumvamo akantu kavuga ngo Master P on the beat Master P on the beat yego Tugwa ikaze rero kandi twishimiye ko ukoze na appreciation y'izina rya televiziyo. Ye rwose abantu bajya bita ibintu bisobanutse. Okay. Hanyuma urumupapa. Yego rwose ndi umupapa. Tubatse mfite umudamu n'abana batanu. Yasabagejeho umwe. Abasho wampa n'uburyo nagira nk'icumi. Akoze cyane. Kubera iyo uvuze umuntu yavuze abantu ufite arahaha mu karavuga ati bizagenda batari kunyina sobanukiwe impamvu wenda abantu batakibyara cyane ni ukubera ubwiyongere bw'abaturage no gutinya kubera ibibazo by'ubukungu kera nk'abapapa baratubyaraga ugasanga turi abana cumi na kuko habaga hari inka hari ibijumba hari ibyo turya ariko ubu hari amasambu ubu ntabyo muri iki gihe umutungo uhari ubugabira umwana ni ishuri iyo udashobora kwishyurira abana ku ishuri uragabanya ni umurage ariko ngewe nta cyambuza okay mbishoboye ariko ntabwo mbishoboye nungu usanga ubusenga uwa amasengesho manini hari njyayo kwisengera byaciyemo ariko abana banjye ubu niwe nsengera ngo mbone minerivare zabo byakaze turamwishimiye turamwakiriye mu Kwizera Yesu TV ni umuntu w'umugabo ni umuntu w'imfura cyane mu gihe ukurikije ikiganiro cyiza cyane tugiye gukorana nawe ni umwe expert muri ibyo byose urumva ni Master P ani producer afite studio yitwa Alpha na Omega Alpha na Omega studio yego ariko akagira n'igitangazamakuru cyitwa Shenge TV yego Shenge TV ni umunyamakuru akaba producer akaba nararibonye akaba na professor ahantu wakomeye cyane mpavuge se ntabwo ari ngombwa cyane ntabwo ari ngombwa ariko ahantu ntanga amasomo ariko atareba cyane cyane abanyarwanda kuko nigisha abanyamerika ubwo rero aho ngaho n'ubundi nta wazamo kwigayo ni iby'abanyamerika kandi abanyamerika ntabwo barimo kumva ikinyarwanda arakoze cyane rero turamwishimiye turamwakiriye ni umugabo w'ibigwi warumperutse sengeso warumpumbuye cyangwa igihe tutabonana ariko nari nagukumbuye ko Master P ngenda ndakwemera cyaje tuganira ku mpuhwe ubundi twajya duhurira ku maradiyo nikora ku maradiyo cyane warantumiraga mu biganiro kazinduka ari ku manywa na nijoro buriya wenda kwitabira abandi ntabwo bapfa kumbona niyo mvugano ku gitangazamakuru ari njye wakoze ntabwo mba ngaragara kurekara ntabwo ugaragara bishwe sinkunda kwigaragaza kudakunda kwigaragaza si uko nanga bambona ariko burya no kwishyira hanze cyane si byiza
none batwegwe tukigaragaza ubu nyine aha ngaha impamvu naje no kubera izina ry'igitangaza makuru okay mbe mu kirageze umugisha wo kukubona kuba nagutumiye ukaze uya nuko nabonye na navuganye n'abantu babiri navuganye nawe mvugana n'undi mu nyacyubahiro docteur niwe bo ubu rero niwe ambwiye ati dore twitwa gutya narebye ntuza mbona n'abantu bafite kwizera nk'ukwanjye ndavuga naho ndajyayo ubwo ari kuvuga imana ndi bugaraga okay yego cyane arakoze master p pita bisangwa n'umuntu mwiza kudagugaragara aseka cyane n'umuntu ugira morale twamwakiriye tubibutse ko Kwizera Yesu TV ifite icyicaro muri Leta Zunze Amerika n'uburi nk'uko waganiriye n'uwo docteur niwe nyirayo niwe boss niwe nakoze icyo bita conception wa concevire izina umba rero ko n'icyicaro gikuru kiri nk'uko rafite icyicaro hariya muri Kicukiro cyo kitaro cyanyu kire ni boy nibwo cyo muri Leta Zunze Amerika nti ahunga aho nyine nibyo murakoze rero master p kuri iki gihe hari ibibazo bikomeye mu gisata cy'ubukamana byinshi bagenda bigaruka bishingiye ku miyoborere igenda igaragara ko harimo ibishingiye ku bayobozi bamwe na bamwe b'amatorero n'amadini ya gikristo ugasanga ni nyiryane gusa ariko uyu munsi twashatse no kureba kuki imyiryane igenda ikanasatira mu gisata cy'ubukamana cyane cyane gishingiye kuri muzika kuri aba bantu bitwa abahanzi abaririmbyi baririmba indirimbo ku giti cyabo ukabona bararimbye ariko bakagira umwuka usharira umwuka mubi wo guhora bahangana kuri wowe ubibona ute ubona biterwa n'izihe mpamvu okay ntabwo ndi wite njya kure ndahita mbivuga gutya kugira ngo abankurikiye baba ari amayomozi babaye amatorero n'amadini ndetse n'abahanzi ubwabo banyumve mbabwire ikintu kibitera nabyita reka mbishyire mu ndimi z'amahanga mbihindure ni manque ya education no kubura uburere nta burere bafite mu bijyanye n'igisata barimo iyo baza kuba baratoje tuvuge ngurugero nk'umupasiteri ajye ku mupasiteri hari igihe bamwigisha inshingano ze uko azabyitwaramo inshingano zawe ni izi ariko abahanzi ntabwo bigeze bahugurwa njye urabizi ko twabaye mu makorali nanjye nabaye muri korali ndanaziyobora mba umudirija mbona perezida amabwiriza twagenderagaho yari yanditse ku buryo umenya icyo utarengaho nyitwarire ikintu cyose kivugwaho ariko abahanzi nta mabwiriza yabo yigeze abaho sinzi n'icyo kintu tucyumvikanaho kuko iki kintu ukuntu cyavutse nta nubwo cyavutse kera rwose urebye byadutse cyane cyane umuntu watangiye kuririmba aririmba indirimbo ku giti cye rega niyo mugabo hari indirimbo yajyaga aririmba z'imana cyane n'abandi bajyaga baziririmba ariko ni ari ama orchestre duhereye kera ndabivuga mpereye kera uko byaje iyi nkubiri yaje iturutse cyane muri ADPR iza iturutse muri ADPR aho ba mugabo baza baba Alex dusabe erega nanjye naraziririmbye kuko nabaye umuhanzi nsohora na album yanjye bateyo bose babireba ba Mani Marte benshi bigenda bifata n'andi matorero yandi cyane cyane n'abarundi ba Polinaire urabizi ko Polinaire webye ni nkawe watangiye ariko yari afite groupe imwe yitwa Nishemeza n'iki gutyo ariko urebye byabaga ari groupe kugenda biha umuntu ku giti cye byagiye biza bituruka muri ayo matorero biraza muri zayo ni bari shari ngenda hayo ariko mungira ngo nta amateka y'uguhangana ntago biri cyane mu yandi matorero menshi atari muri ADPR ADPR niho biri cyane ho rukuba abahanzi bakomoka mu idini rya ADPR niho rukunda kugera ku kajagari ko gukubana gukubana abyise gukubana gukubana kuko ntago bahanganye ubundi mu by'ukuri twese dufite mission yo kujya kuzana abantu kuri Kristo ariko abantu bibagiwe inshingano zo gushaka abantu kuri Kristo barimo bashaka icyo bashyira mu mufuka kandi cyabiteye ni ya education navuze mbi bwaburire bubi ni ntago bigeze baba educated bidogo bari mu kavuyo umuntu arareba akavuga ati uriya runaka ni umusirikare kanange mwiga uriya runaka ndabona yazamusirikare kanange mbikore ndumva nzi guhimba nkanjye ukora indirimbo hari nk'umuntu uza kunkoresha indirimbo nkumva arimo kwigana umuhanzi nzi nakoreye nkamubaza ariko ninde ukwinspira ati ni runaka ni kurimo kumwigana cyane se hari ubwo nyine njye mbakosora umuntu wabaye dirije ndanabakosora noneho wanamubaza uti se izi ndirimbo uje kuzihimba kubera iki urumva ufite uwe muhamagaro niba ndakubaza ngo nyine ngo urabona ugasa hari n'abahimba indirimbo akaba yarahimbiraga korari
kora ko yahanganye nabo no muri kora rakavamo kajya kora kugitike kugitike kugira ngo ajye guhangana na kora numva ko n'umuri ni ugukubana n'ugukubana barimo barakubana mu rugendo none ikintu gituma wenda bagirirana amashyari n'ibiki n'ibiki nitonesha riba mu itorero cyangwa se mu madini kiyo abaho itonesha habaho n'ishyari urugero ugasanga nk'umuhanzi nyine ukunzwe n'abashumba runaka akaba ariyo batumira bamutumira bakamuha amafaranga menshi ko barabishyura nyese ibyo kora ndagonda nabirwanya kubishyura ubwo bige bayabaha menshi hana ari naho babaha makeye bakijujuta yego ari nabyo bituma n'iryo shari riza none ugasanga hari wowe ari wo batonesheje ugasanga banamutonesheje wenda atarusha n'abandi no kuririmba yego sinzi no kubyumva ibyo bintu kwa gutonesha niko gutoma habaho ubusumbane kumva ngo uyu runaka ngo niwe rurangiza ngo wamukurikira n'uyu ibyo ngibyo ndabizi ko ubizi ko nk'iyo bagiye gutumira umuhanzi bari burusha akaba ubita ngo ni super undakaba underground iryo tonesha uko kutagira uburere bahabwa n'abanyamatorero ngo babwiye gudura ukuntu umurimo w'Imana ukorwa bizagenda gutya uyu murimo ufite uzagenda gutya barebe uvuga butumwa rye rishingiye kuki ese ni restoration ni bwo sinzi ko nabyi ni guhembura umutima ivuga butumwa rye riri mu ndirimbo ni evangelization ni kugarurira no kuzana abantu kuri Kristo ese ni iki ni iki ni iki ubusanga n'umuntu aririmbye atazi nibyo arimo kuririmba ibyo bintu rero bikeneye abapasiteri mu pasiteri yabona iyo mpano yavutse mu itorero rye agafata umuntu akamwigishwa azavuga ubwo butumwa niba zanajyana n'ubwo butumwa ibunaka bo bamutumiye akagenda intego yatari amafaranga kuyahajemo amafaranga ishyari nuko riza ni kibubiwe nk'ubucuruzi ishyari nuko riza noneho no gusenya na se babikora kugira ngo umwe umwaje hasi undazamuka umwagume kuri tere undayiveho kugira ngo zandonye akomeze zibone ubwo arukunda abantu yabonaga bakunda uriya barumukure abari we baruha kuko yavuye kuri tere nk'umuntu bamuvuze w'icyaha ni nk'urugero akavuga bati wenda reka nivuge njyewe bati wenda Peter twamufatiye aha nari muri ibi ngibi bagenzi be babyumvishije ntabwo bamusanga nk'uko Kristo yabivuze ahubwo baramuhunga bakajya kumuvuga bakamwasasa bakamwamamaza kandi nago bakoze itegeko rya Kristo ahubwo umukwe gukurira mukaboroga muti urugingo rwacu rurashize ubuse nkawe reba ukuntu umeze iyo ukomeretse hano kujijo ntibigire no kujijo ntuzi uko umubiri wose uhungabana nuko twatubwiye gukora nk'umubiri wa Kristo ariko usanga wa mubiri wa Kristo umwe iyo ugize ikibazo izindi ngingo zishimye nawe system iba yapfuye aho kugira ngo utanze urugero ku rugingo rw'umubiri niba nk'ahantu kuri shaka komeretse urahungabana aha abandi bo umwe yakomeretse ni urugingo bose ni ingingo zimwe za Kristo iyo umwe akomeretse ahubwo bifungira bashaka kugaca vuba ngo kagende rwose kandi bakanahoma ntihagire biratandukanye butandura urugero rukomeye Master P kabisa niyo mpamvu y'umwe expert n'ubundi umwe expert mu bintu ubizi Master P ukunda kubakora indirimbo urabyumva wavuze cyane ngo benshi ngo bakomoka muri ADPR nibyo ADPR bakomoka muri ADPR kuko yego kubera ko ADPR n'ubundi ubwayo nayo ubwayo ifite ubwaguke bw'abayoboke benshi ifite amatorero menshi ugasanga n'ubundi igira n'amakorari menshi mu gihugu n'abahanzi benshi ababizi n'abatabizi uvuga butumwa benshi bari bapasiteri benshi bo bantu bose ugasanga nyine nibo benshi ariko n'abandi bakomoka abandi matoro n'ubundi bagirana n'imiryane nkande mpa nk'urugero abandi njye nigeze kubwira umuntu umwe si uko we na sepa cyane ariko njye buriya itorero rya katolika ndarikunda kuva njyewe narivukiyemo kera ntago ndumva intambara ngo uve ngo padiri ngo guheroza indi padiri niba binaba nta nubwo banabivuga nabona bagira ibanga ariko ujya kumva umuntu ngo mwarimu witorere ngo bamugirishye ari abadiyakoni bamuraze ibyo ntabwo bikwiye kubaho ngo barabarogana ugasanga umuntu agiye gukambanira undi kandi ari bose ari abakozi b'imana ese iyo mana dukorera njye hari ikintu hari muri Matayo 28:28 ku mirongo ya nyuma Yesu yatanze mission aravuga ngo mbahaye imbaraga mbahaye ubushobozi nimugende mugende muhindurire abantu bugukiranuka mubabatize cyane yumva mission dufite none mission yo gucunga abagema he ngo cunge niba yabatije benshi mugirire ishyari umukindure niho babatize se ubwo surajya muri hejuru koko byahese
Dufite imibyitso rero nibyo bihungabanye umurimo bikazana ayo mashyari bikaruga n'abandi kuko niba hari nk'umuntu muhanzi mukuru abandi biyigiraho akaba afite izo ngeso nawe azazibanduza abandi kuko njyewe andi nk'abahanzi njya nakira bamba bari ntibazongere kubimbwira akaza ambwira ati indirimbo wakoreye nka runaka ndagira ngo murushe nkubitiri imurenze noneho nkamubwira ngo banze usenge abahanzi bose bo baranze abo mbafatira ndamubwira banze usenge yaraza akanyumvisha igihangano cye nkacuranga ngo tuzi iki nari ndamubwira ngo banzisenge noneho ncurange agasenga bamwe akasa kansabira amavuta ko mana ngo umuha amavuta ari umbwira gusenga bikamunanira aho atazi gusenga ari umuhanzi bikamucuranga ngo munyane ngo usengere igihangano cyawe kuko ikizanya hano muri studio ugiye kukigaburira abantu teka nyine tugiye guteka ntinsengera usengera abatetsi n'igikoni kuko studio ni nk'igikoni none warurira abantu hanze ugomba muteza umutego wo kuza kwanga kumwe ngo wowe wankoreye nabi ngo runaka ngo niwukorera neza kunge simbikora nge ndi umunyamwuga niba unzaniye amavuta y'umutuku ibiryo byawe birasohoka bitukura nge nta produit mfite yo kuvanamo umutuku niba uje uvuga amagambo adafasha abantu abatuka bazumva nyine ko atukana ntabwo nta kindi nashyiramo ngo kibihe nta n'impamvu wagira yo kubikora nabi kuko n'ubundi buri ku isoko buri ku isoko uri ku ruhando ariko ruza akambwira ati runaka buramukora ariko nagira ngo uzamunkubitira hasi kabisa wowe ngishyire hejuru kandi ugasanga wenda we ahubwo nari no hasi nkurikije hasi imyandikire sitire nta nubwo bikunda ukamwihorera nyine byose nta tekinike ntayo ariko se bibaho amashyari rero ahantu ava naho ngaho itonesha kuba badafite education kuko bakwiye gutozwa bakababwira umurimo bagiye gukora uwo ari wo ikindi kintu kishe ibi bintu ko hajemo amafaranga ariko aya mafaranga akazamo rimwe na rimwe no kubiganira tuzaguha ngahe bakanegosiye iyo umuntu agiye kuri tere rero ubu ngubu hariho mperuka kujya wenda ababizi barabi bazabyibuka nanjye naragiye mu ivugabutumwa batumira n'abahanzi ariko nyine bababwira ko bazabaha agatike ariko umwe yarambaje gusa bararunaka bamuhaye angahe ntabwo urimo kubyumva ndamubwira bamuhaye nayo niyo numvishije uzi ko ngesha bampaye bigaragara ko batamuhaye angana na wawe none si kuba yimyoza akabivuga nubona akabazo karimo karimo none ubwo ngubwo urumva abo bantu bazakundana babastapi none se nk'ubwo urwo rugero rutanze mu by'ukuri koko iyi ni itonesha none se niba batumiye abahanzi icyarimwe kuki batabaha oya na tike bateze ni imwe kuki kandi baririmbye indirimbo zingana umva se atarimo itonesha umwe nabimenya ni ikibazo ndavuga ngo ibyo bintu bikururwa n'abashumba bigakururwa n'abatumira n'abahanzi ubwabo ntibashobore kubasha kwihangana kandi ngiye numva ngende umubyeyi niba nguriye abana imipira bose nkagira umwe ntagurira wawo ndazakunda aba bandi abagira ishyamba yego arakoze cyane Master P murabyumva ko nk'umuntu ufite na studio ni producer w'umuhanga kuva kera wagiye ucurangira na zera za True Promises na Bariliane yenda ntago ndaje kuvuga ibigwika baganza n'abandi benshi oya bose batewe bose babireba ni benshi hagati aho ngaho hagati y'abasore n'abagabo b'abahanzi ku giti cyabo n'abakobwa n'abagore b'abahanzi ku giti cyabo ubona uko kugirana ishyamba n'aya mashyari akunda kugaragara mu cyiciro aho hantu rero ntago ndi bavuge cyane kuko ni bose nuko biva kuri icyo ngicyo aba mama bo bashobora byo gukundana no kuryaryana bikemera ariko usanga wena nk'umuhungu n'umugore ubusanga badakunda guhangana kimwe nuko nabyo bitabura iyo byageze ku ifaranga iyo wazanyemo ibintu amafaranga mu murimo w'Imana kandi ntibibe mibanga kuko ikintu gihari kishe iterero muri iyi minsi ntabanga abantu bagira bari nuvuga ngo araza akanakubwira ati wowe nagutumiye runaka namuhaye wowe naguhaye gusa urumva udahise ubateranya kuko uriya ntabwo uriwe agenda ngo abibwire avuga ati njye nahuriye na runaka kuko kwiyemera bibaho hatabayeho umuntu kwiyemera iyo ufite self confidence
nta niterambere ryabaho ryo muntu ibyo ntago ngiye mbyanga ariko bibeho abari abashinzwe gushumba bagira amabanga nibuze neza ko watonesheje uriye bitewe n'impamvu wibi bivuga okay urakoze wavuze cyane wibanda ku gutonesha hakabamo n'uburere buke bafite ntibigishijwe biragaragara ko batunze agatoki ko amadini bakomokamo atabahaye uburere kuko nta nubwo bazi n'ibyo ari byo nabyo byabwiriza babahaye none se ntayaye okay okay urakoze cyane none se mu bwabo hagati yabo ntaba harimo abafite za kamera zisanzwe zisa n'uzibwiyemezi no gusuzugurana yenda bya kamera yenda n'ibyo bakomora imiryango yabo cyangwa na za ekipe bagendana yenda ibyo bibiri tubisimbutse bu bwabo n'ishyashya ku giti cyabo nyine nakubwiye impamvu urabona turimo kurwana na adversaire kandi twese turimo kumurwanisha amacuma amwe y'ijambo ry'Imana n'uburirimbye gute uhindukira inyuma ugajya gutera icumu umugenzi wawe muri ya kuru turimo turwanisha ama satani ndumva ngo abo bantu babikora ni intumwa za satani si uko muri bari abahanzi bose twavuze uko bangana bose bagira amashyari oya harimo aramo ari batabifite bazima rwose nko ku ijana nka gute abakora abagira amatiku n'intambara nko ku ijana bari nk'abangahe ijanishije nanone urimo kumbaza ikibazo nawe wasubize oya ngiye kubaza nyawe nashaka gusubiza iravuga ngo irembo rijyana abantu kurimbuka ntirigari ariko irijyana abantu mwijuru ni ruto cyane ngo rero nakubye ko nk'icumi ku ijana bababazi ariko 90 ku ijana nabahora baryana n'abanyamateka mu irembo rijyana kurimbuka bo bumbo bwabo bubatse izina ryabo ntabwo bigeze bubaka izina rya Kristo muri bo ni nayo mpamvu ubona gospel igenda ikigingira muri iki gihe gospel muri iki gihe iragenda tuvuge nk'aho mu Rwanda urwego rwa sekira bwo abantu baririmba ibishego birwa baririmba ibintu bitamamaza Yesu kuri YouTube cyane ujya kureba ukabona barebwe na miliyoni 5-6 baratwika abandi ashira wakaririmbo kawamamaza Yesu kubona karikorerwa n'abantu 20 mu mwaka wose undi ari miliyoni 5 yaba nabe bakakagira ishya none se no kuvuga ko Kristo yabuze imbaraga ni Kristo yabuze imbaraga ariko na shitani none se bona shitani bayoroshye kwise ngi none se Kristo na satani ubukomeye ninde kwise nangira mbajije ndakubajije nge njya mbona ari shitani oya ntabwo ari cyo gihe upfobeje umuremyi Nazo uremye n'ijanda ababase bipira mu murimo w'Imana bikagenda be bagisubirana magurutyo ugeze ku 99% ko ba cyagisata nangize urumva shitani ubwo iyo 99% atarwa shitani kuko se umva ko ngiye ntavuga satani nyine aho ngo ahashyira imbaraga kaharwanya ni kumwanzi we yes ariko ugomba kuba nange kuvuga ngo mbona ari shitani ntago ngiye oya mvuze muri rusange ibintu byose n'ese ibintu byose byarapfuye okay kana none umenye ko ahanga ni ku ntebe ku ntebe y'ubwami bwa satani hano ku isi eh ni ku ntebe yabwo niyo mpamvu no mwitorero abo bakozi be baba barimo kandi ari benshi kuko erega nawe nubwo ari ikiremwa ariko ni ikiremwa cy'umwuka ntabwo ari ikiremwa cy'umubiri nkatwe abanyamubiri rero turaganzwa none se nk'ubu wawe wagufata kugira umustari wa danje ku itangazamakuru mu rwego rwa East Africa tuvuge nk'urugero ngo ugeze ngo nawe iyo ugeze mu cyumba ntiwica inyakara satani ntakubwira atari kubona ko nakugeze ako karaba ariko twebwe turushiriza abandi bariya badasenga batazi Imana ni uko twebwe dufite uwundi muntu dukorera utubwira ngo ariko wibuke ko ari njyewe ngo gushyize ugaca bugufi umutima mbabarira niho dutandukana ariko ako ni kabura kuko na Petero yari akagize Petero yari akagize gute kamubayeho gihari riba cyagiye baje kwataka Yesu yarazuba ari kumwe ukuntu akomeye babonye abasirikare ariko icyo bita ingabo z'igihugu zize gufata umuntu ugakuramo inkota ukarwana wagize ngo wabikora nta kantu ka kamera ufite none tugiye kuvuga ngo ntabwo buriya Petero ntiyafatwa nk'umujepe none se wapfa kuri perezida umujepe ariko kureba wowe ariko Petero yakoze nabisa ukurikije amateka ya Yesu n'igihe bari barimo mu gihe cy'ubwami bw'abaroma Yesu nubwo yari umuntu ufite ijambo ariko ntabwo yari afite imbaraga ziruta igisirikare cy'abaroma bo bari bari ku isezerano nuwo bagendana nawe bamuza ariko aramubuza ati avuze ukuntu yajya gufashemo inkota ahita ajya guca kuko we yarazi uwakorera uwo ariwo ko ari umuntu ukomeye ariko mission ye yari itandukanye n'iya Petero ahita amubwira ati oya hafi ni uvuga ngo natwe rero uru rugamba turwana narwo turwana na satani n'ubundi ntabwo turwana n'umuntu tutari kumwe tugendana nawe niyo mpamvu no mu bo dukorana nabo harimo abacamo ubwenge nagira abantu b'Imana nuko bakwiye kureba bakavangura ayo masura niyo myuka
bakamenya kurwana mu bwenge nk'uko Yesu yarwanye. Kuko nabwo Yesu yavuze ati mubanje ntabwo yari kwirirwa akoresha ba Petero. Yari kubareba gusa akavuga ngo bigahita birangira ko Yesu nagariga rwana. None Master P barakora iki aba bantu bafite ingeso yo guhora bashaka gutsikamira abandi bishyizeho nyine kuri kubura bwa burere ushobora kuba n'ubuturuka no mu muryango ariko n'idini twarishyizemo wa mwarivuzeho cyane aba bahanzi bafite ikamera y'ubwiyemezi no kwigira ukuntu bakipfushagiza ugasanga baratobatoba abagenzi babo kandi bose bari guhangana na shitani kandi ubona bapfa ibintu bisa nk'aho byaba ari n'ubusa kuko bose barakorera Imana n'indirimbo za gospel aba bafite ingeso mbi barababwira iki abakomerekejwe n'imyitwarire burababwira iki ari ijambo ribusubirize muri bibiliya hari igihe kimwe cyaba Paulo hadutse ngo inyigisho z'umuntu wazaga akiza abantu ngo mu izina rya Yesu aba Paulo ariko atari Yesu nya Yesu yavugaga hari n'igihe bavuze bati dore irivuga butumwa rya ba Kristo rya Kristo ni muri ramamara cyane murebe ikintu twakora kugira ngo turihagarike hari umutware umwe ngo wabwiye abo bari bagiye kwimubwira ngo hari abandi bantu baje barahitinga nabo biringira mu byakozwe n'intumwa sinibuka igice ngo abo bantu baje barahitinga bavaho arahubwo atari ko abangaba niba koko ibyaba ari iby'Imana nyakuri bizaramba ijambo nabwira abo bantu batobato nuko mwene ibi ngibi bitaramba mene ibyo ngibyo babamo no gutubatora gufeka abantu ntabwo uko bagenda banduza ikimani gukorera kuko iteka umwana yibwira ko arimo yanduza yanduriza abandi ariko arimo yiyanduriza sinzi zareba umwana ushaka kumuhifa agasigara arimo ayinyanyageza ahantu hose akayisiga akayitobaho no mu maso naho aryamye naho ari bugenda akayasiga mwabana mutobanga ibintu by'Imana ibi murimo kwanduzaho mukandagiye murimo kwanduzaho murira murimo kwanduzaho muryama n'ubundi ahantu hose muzahinduka umwanda abantu babashyire hanze bubwabo ntabwo ndavanga Imana izabashyira hanze bubwabo bazishyira hanze abantu babaveho bubwabo bazabavaho none ukuri ukuri usigaye ukuri usigaye bazamugumaho ngira icyo kintu nkubwiye wa mwana uri umwana w'igitamba mvuga kabisa wa muhanze w'umwana uri gutobanga uri gutobanga uhagaze uri kwanduza uryama uri kwanduza uhurira ubwo ntuvuga abana bakagira mvuze oya n'abana b'Imana ko mvuga nabaje ubu ngubu oya uhire n'umubakera ndababwiye mwabana mwe niba mwita abana b'Imana koko oya ni mutobange kabisa oya ariko bashaka kuba n'abana mu mwuga wo ukuririmba mwuga cyane ni mwitobangire rwose ariko aho mutobanga icyo kibuga mutobangamo icyo muryamamo icyo muriramo umva ewe naho muzavana abatarashaka naho muzavana abagore naho muzabyarira ariko muri kwiyanduriza muzava mu nzira mwigende kuko Imana ntakikorera guhomba irabareka bakaza ariko bakanavaho inama nabagira nuko bahindukira bagakorera Imana by'ukuri bagatangira kugira urukundo no kugirira abandi impuhwe niba mugenzi wawe njye kugwa nk'urugero nk'ibintu bakora bibabaje cyane ugasanga wowe ugiye nko ugiye kuririmba muri sonorisation ubundi kubivuga kugira ngo abapasiteri bajye bihagarara ku masonorisation batazajya abandi bajyamo bakajya konona ibyuma by'abandi umuntu ari kuri sonorisation waragiye kuririmba aririmbye neza yavaho akaza agahita abigubanya kugira ngo mugenzi we aririmbe nabi mu murimo w'Imana umva ko kajagari kuri stage pe reka tubyite kunoza kuruhimbi gukurira icyo cyakuruhimbi kwe aho bitekereza nk'icyo kintu bashyira babaje ko bajya bajya uzi ko ushobora gushiduka umwana wawe azicwa na mugiga Imana ikakwihora ntikwicwa umunsi kugira ngo nayo ubwayo itigira kuko ntabwo Imana yakwiza ko umwana wawe kazakupitana na mugiga ikomeye abagize ibikomere kubera gukubana bakagira ibikomere burababwira ikivu reka babone mbabwire ngo urugamba barwana ruracyari toto cyane kuko ntabwo baragera aho babikoreza umusaraba ngo ubona wubabambeho kandi koko niba muri abakozi ba Kristo ubwo ni ukugera ikirenge mu cya Kristo burya ntago ari ukugeramo agatsinsino gusa muzashyiramo n'amano niba kigere maze kugera ikirenge mu cya Kristo niba Kristo baramututse wowe noneho kuko uri umuntu aho bazajya kumenaho n'intuza n'imyanda baragutuka barageza bavuga ngo ubivuyemo ubive mugende ndetse Kristo azabura abantu bamukorera ahubwo icyo ugomba gukora ni kimwe nuko Kristo akeneye abantu babikoramo neza batagirana amashyari bagirana urukundo ntabwo ndumva ari umuhanzi n'umwe
wabwiye undi muhanzi ati wakoze neza kere ku munsi umwe ejo bundi naye ndi kumwe n'umuhanzi reka muvuga izina ne kuko ntacyo bitwaye tebo bose babireba yari twara ahantu arafashwa afata amafaranga yahereza mugenzi we ati ndafashishwa yajyahaye nde nta gundi mu muvuge we yahaye we ndi mu muvuge ariko nagira ngo nta ngurugero rw'uwo nguwo yaramufashije avanamo amafaranga aravuga tumva akira kabisa barwana na hamwe ku rugamba kandi uramuzi ni superstar tubivuge gutyo nde Theo hose babireye video twese si ko biri ni superstar yahise amufata akira kabisa nk'umugisha yamuhesheje niba bose babikoraga baryo ngo urebe n'ukurenze nawe umubwire turandenza ahubwo komeza ugende ugure n'indi nkweto nshya babikoze ibyo bintu umwuka wera yamanukaga kuri ibintu bikomeye hano muri iki gihugu nta bandi bantu bazajya bareba ibintu byabo usibye abantu bose bavuga reka turebe zirambuto Master P abahanzi bararyana bakagira intambara ariko ugasanga bashaka gusa n'abajya kubishyira mu banyamakuru n'abanyamakuru babateranya hari uruhare rw'abanyamakuru rwabaruba mu gutuma abahanzi baryana bakanahangana muri izi ntambara zabo ni ryatonesha navugaga urabona itangazamakuru muri iki gihe byabo ni muri gospel n'ahandi ntabwo iryo tonesha ubundi ribava ku ndonyi urabizi itangazamakuru twese turibamo usanga nta amafaranga arimo harimo amafaranga makeya iyo umunyamakuru yego ntabwo abanyamakuru ibitangaza ngo usanga ba boss ibitangazamakuru ntiba bafite budget ihagije yo guhemba abanyamakuru ngo kugira ngo babe right wowe na nk'arabiye irakomeye ni ikinyamakuru ni ikinyamakuru harimo budget yabyo reka ubwo tuba tuvuga kwa uko bikorera usanga abigenga bishamikiye ku madini n'iki nta kintu bakuramo ashobora no gukora n'inkuru kuri YouTube channel agira ngo atwike yibonere views agakora yihembe abone uko hembwa muri views okay yatari kuvuga ngo mu byukuri abonye eh ukoresha sibyo nshatse kuvuga indonye yego yidafite indonye urazihigira kuko abantu abanyamakuru n'ubundi ni igisata gikomeye tugiye mu by'Imana nibo bavuga butumwa bakurikira abapasiteri ahubwo banaringaniye muri iyo ministeri ivuga butumwa abanyamakuru babonye uburyo babaho bakabona icyo bareye reka tujye bakabona saruri nziza wajya ukora inkuru y'ukuri ushatse kuvuga iki se kuri za ntambara z'abahanzi no kubugira inkuru z'ukuri rero hari umunyamakuru ashobora kuza akabateranya muri babiri akavuga ati runaka yavuze gutya ugakora ikiganiro ukamubwira uti muvuge nabi kugira ngo dutwike akabikora akose umunyamakuru ufite akantu yakora iryo kosa ufite akantu kagaki uhembwa tuvuge nk'urugero uhembwa wenda nka miliyoni kuko ndabona miliyoni nk'ebyo rezo za nk'aho nk'urugero mbona rezo za guhaza kuko vira ubamo ndayizi y'ubutekereza ntabwo ugomba kugenda n'amaguru ugiye gukora inkuru ugomba kugenda na karibiri irimo utajya gustressa boss se byose ugashyiraho inkuru y'ukuri koko umwana ntagire ikibazo cyo kwiruka ngo ku ishuri niba ukeneye umureti mu gitondo ukava wa uriye ndetse uvuye iriya n'icyayi ntibakibonye umuntu araguhamagaye ati ngo ukubite agacumu nkubitire hasi umuntu uramurahira da ushatse kuvuga ko ubukene ntabwo buri mu bibazo bituma itangazamakuru ry'ubu buryo riti ryagirika kugira ngo babashakemo indonke kuko abahanzi ni abantu bari en public baba star bakenera public abantu barabazi bakenera na promotion uya n'abantu abahanzi ntibazwi na rubanda niba uvuze w'umuhanzi nabi bahita bavuga bati tujye kureba icyo bamuvuze ntabwo urimo kubyumvaze tuvuge runaka yagize atya yagize atya bahita bajya kureba niba abandi bagiye kurebera barinjiza views hari igihe abanyamakuru babeshyera ubundi iyo bakoze n'inkuru zimeze gutyo hari icyo babeshya hari igihe batababeshya ariko nanone niba batanababeshyera ijambo ry'imana ntabwo ariko ritubwira ngo twandagaze mwene data ariko umwuga wo ntabwo ari ukwandagaza niba ari icyaha cyakozwe kitari icyaha gishobora gukurikiranwa n'amategeko kuki utasanga mwene se ngo iryo kosa urimo ukosore umusenge mukomezanye urugendo ko nta muhango uba kuki ujya kumwandagaza ubwo nk'urwo ruhande rw'abanyamakuru niho turabagaye kuko baragira barabacomeka ikindi bakora gikomeye nko ku bijyanye no gukina indirimbo z'abantu basohoye mu mvune zabo bazi nabo bafite ibyo bitangazamakuru bigomba kwamamaza izo ndirimbo hari abajya bambwira ko bajyana amasede bakayashyira muri pubele kuko batabahaye akantu abashyira muri pubele n'abanyamakuru abanyamakuru ku maradiyo no mateleviziyo yego akayijyana indirimbo ati narayikoze akayireba ntana mu motive cyangwa se ngo amutere morale
nje mbona uwanshira nko mu buryo bwo bwitangaza makuru nazajya mfata abahanzi bitewe na nkashira abantu babahanga bazi kureba kavuga ati iyi ndirimbo yakoze kuri televiziyo kuri iyi ndirimbo iyo wakoze iri ku rwego rwa kabiri rw'ibyo twegwe twadimira tuzajya tuyikina kuwa kane no kuwa gatanu gutyo gutyo ariko indirimbo yasinyisubiza inyuma twa tugira icyo bita top 10 muri ama top 10 yaba super abakurikiyeho n'abanda ariko ibintu simbisubiza inyuma kugira ngo tumotivatinge aba bantu bamenye urwego bavaho n'urwo bagera ibintu byawe ngo bijugunye muri pube kuko none izo bintu byose by'ibibazo bigenda bigaragara turi kwizera Yesu TV urabona turagira ngo tubwa ku bwami bw'Imana igisata cyebukamana kivemo akakovuye n'akajagari gatuma za mbuto zikomeza kubamba kubera kugusenyana kuryana gusebanya gutwikana kugambanirana Habe harakorwa iki kugira ngo iki kintu kizave uhakora uyu kintu kiveho ikintu cyavaho ni kimwe imbere na mbere bisubire mu matorero cyangwa se mu madini aho babarizwa babahe uburere bababwira uko iwo muri mukorwa kuko ni umurimo wabaye nk'uwadutse vuba ntago ariko abantu ni mwizaduka uramamenyereye amakorali wenda n'amagroup umurimo w'umuntu urimba ku giti cye nta nubwo wabona n'ukuntu umugenzura kuko yagiye muri studio arijyana bije niwe wenyine wikora ni wisohorera aho bajya gusohora ntibahareba iyo bagiye no kuririmba nta recommendation baba harimwe na rimwe ndumva muri ADEPR bigeze kujya ngo bajye batangaza recommendation ariko nabyo byarananiranye kuko ntatarimba muri ADEPR arimba mu yandi matorero yavuyeyo icyo yavugiyeyo uko yitwaye nta ubizi kandi aba bantu ni intama zabo bapasiteri bagomba gushumba bakabakurikirana mu buzima bw'umwuka icyo mvuze bakareba imbuto bera yaba araho yitwaye nabi akamusanga akamuhugura numva ikintu cya mbere ari uko babatangirira hariya hasi abamaze gushubarara bameze amababa bareba ukuntu bagenda bakokora babegere bongere babaganirize babazamure ndetse kuri nivuga butumwa rifitiye akamaro itorero kuko ahantu umuhanzi umwe ashobora gukora ahantu h'amakorari atanu sibyo hose ndabibona ugasanga umuhanzi bamutumiye yujuje stade wenyine gusumva ibyo natari byiza ahubwo ari kuyuzuza iyo ministeri arimo gukoreramo ninde muntu uyishinzwe niwe minister akaba secretary akaba buri kintu cyose niwe wiyakira urumva baragowe ahubwo barashize hari kugiye kugira ministeri bikurikirana yabyo nk'ubu ngubu wakoranga nuza y'abahanzi kavuga ati nta muhanzi uzatumirwa atavuye muri ya ministeri nk'ubu ngubu wenda tukayita wenda harya iyi TV tuyita Kwizera Yesu TV tugiye gukora icyo bita Kwizera Yesu wenda ministry ishinzwe abahanzi umuhanzi wese uzayizamo icyambere azabagenewe iki abona iki studio azayibona ibi bizagenda bityo ariko ntabwo azatumirwa mu giterane cyari cyo cyose badasabye Kwizera Yesu ministry ku bijyanye na evangelization mu buryo bw'indirimbo icyo kintu kibaye akaba ari izazi byikorera mu gihe batagiye batatumiwe bakaba bafite abantu babatoza bakoresha n'ibindi bintu bindi n'amakampani yandi yamamaza nkabrarirwa bafite Coca-Cola twakwamamaza Coca-Cola iyi no ministry ikavuga iti twebwe tugiye gukoresha abahanzi bacu ba star mukwamamaza Coca-Cola twivugire n'ubutumwa hari na score igira ibyo bita panache kidasembuye kuko twe turaba Kristo ntabwo tumwe ibisembuye ariko kari agacupa buryo shaho ugafata ukanywera nk'ahantu ari panache bagira ngo ni score kwakora oya abo bantu babisobanura buri kintu cyambere ni ukubisobanura twari tuvuze rero ko bashobora kugiriza occasion bafite management kandi gakomera bikaba serie bakabigira ikibabumbe bakibabumbira hamwe ko mbona se uko kuntu bameze bano bahanzi ba gospel bari banyamwigendaho abantu babumbira hamwe bigashoboka yenda basa n'abananiranye no mu madini yabo ikintu cyakorwa hari ikintu kiborohereje ni nayo mpamvu ubona badashobora gutera imbere none se usibye wenda abantu mbona bateye imbere nka bari ne gahongayire niho njya mbona mu publicite na nande wundira njya mbona muri publicite hari ahantu mbonye wamubonye yaje mu yigeza akora publicite ni ukuvuga ngo ubundi impamvu ubona amapublicite batayabaha cyane ntabwo bazi icyo gukora nta management bafite ishobora kubikora kuko abantu ba gospel bafite public nini ndetse hafi no kuko ntawo bavugira ndetse wabavugira kuko ntawo bahurira nta wuriro ryawe bafite n'uwo mushoramari none yabavugisha icyo se atababona
tuvuge nk'urugero nge kuguha urugero none si no kwamamaza wenda abantu bagira ngo ndi kwamamaza ujye ubona ibiterane te wakora reba nk'icyo aheruka ari gukorera Kayonza hari abantu barenga 600,000 cyase na miliyoni igeramo hari ya buriya burarirwa iyo hajya ikamamaza kwakora cyangwa Sprite wibwira yuko uwo muntu shona mwari wakoze hari yari kubaramo miliyoni 600,000 bamo nabandi bose Yose ni eh ninguruke reba nkabara abantu ukuntu bangara ibaze yaza ko ari nkundi mutera nkungo wo mujyanye akavuga ati tugituramamaza dukoresheje okay ariko nta ubikora ndaba nkeje wo muri cyara failinze kiri cyanuza bakoze bite nuko nta mutera nkunga babona cyari Rwanda Gospel Star yes cyara failinze kizambona amatiko amatiko menshi cyane ubu ngo bari kurebana nabi none amasheke batanze ntibayishyura ni ibicupure ni ibintu by'ibicupure ntabwo yabikora n'iby'amagrove nge na byanze ariko uzareba abangaba abandi biri n'imbiri bishegu banezeza abantu ho bajya kwimwera mu bubari nta bintu byabo feyiringa biri serie bafite abantu babimanaginga ariko twese twese turi banyabwigendaho ntabwo tuzi umuntu turimo guhangana nawe alright turakoze cyane ni inama utanze Master P wogize neza byari ngombwa ko tubaza umuntu nkawe ubibamo kandi rimazemo n'igihe ni no mwuga wawe n'izindi experience ufite kuri uyu mwanya turagira ngo utange ubutumwa utanze inama ariko tujye gusaba ngo utange ubutumwa tunasoza ikiganiro cyacu ku Kwizera Yesu TV kijyanye n'ibi byose bigaragaza ko bigenda bisebya ubwami bw'Imana hano ku isi cyangwa umurimo w'Imana okay ubutumwa natanga ni n'ubu abadukurikiye mu kuri iyi televiziyo ya Kwizera Yesu mwese ko murimo kunyumva ndagira ngo mabwire ngo mubabarire abo mwabonye bafitemo amakosa kuko uyu nta muhanga muri uru rugendo eh namwe munkurikire babahanzi ntago negeze buva ngo nabakubisa hasi ahubwo ndagira ngo ureme ubwa murimo gukorera nubuye ubwami butarimo imbabazi ubwami butarimo impuhwe ubwami butarimo urukundo burimo gukubana n'ubwami bwandi ubwami bubuza ubwenge ubwami bucuruza impano ubwami bubuza uburere yego ubwami bubuza uburere ni ubwami bwandi nta twebwe twebwe hano mu Rwanda nta ubuyobozi bwacu nta wenda cyenda byabyara bikindi gi twebwe turi smart cyane hano ngo naka kavuye nago wakazana hano hano muri systeme yacu ya leta y'u Rwanda none urimo urazana ni nk'urugero nsanze guta ni gute ushaka gutinyuka kuzana kavuyo kameze gatyo mu bwami bw'Imana eh kuko udashobora kureba ubyo giye gukora ukabisengera ukamenya kubana na bene so ukunani ukamusengera n'uje kumurwanya rego umuntu akurwanyisha amenya ko intambara yabaye na wararwana eh tukamenya ubwo bwenge so ndumva rero ikintu inyigisho nabaha mubanze mumenye ubwami mukorera ubwo ariko nimurangiza mu buhesha icyubahiro mu bukorere mu nk'ubwami bukomeye yoboye isi nijuru numva ari cyangwa icyo navuga Imana iba umugisha urakoze cyane turagushimiye Master P kuba witabira ubutumire bwacu ku Kwizera Yesu TV turagushimiye ku bitekerezo utanze tugushimiye kuri debate nziza n'ibintu ugaragaje ibibazo bitandukanye kandi abadukurikiye bo barabibona kuko hari hanze barabifite nibyo biberamo turagushimiye cyane kuri contribution yawe yubaka inagarura inagaragaza aho byagiye bipfira naho byagororokera turagushimiye cyane nyagasani akurinda yego kandi ndabakunda cyane ciao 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 murakoze bashimire nanjye Clement bagemaye hano ku Kwizera Yesu TV tushimiye umutumirwa ariko namwe tubashimire ko mukomeje kubana natwe zagira tubazanira abantu benshi bageza ibintu byinshi byiza bituma umenya ukanava ukava mu bwizu ya mubundi abakosheje bagakosoka ndetse abantu bakabasha byibuze kumenya ngo bwa bwenge tubura twaburiye he umuco kuki badutunza gatoki ko tudafite uburere tudafite umuco tudagize dute mwabahanzi mwe mugomba kujya mwirebaho ubutatu zaje tubavuga n'amazina kubera ko hari benshi baga aragaye ko babiri mu byakavujukajaga n'akavuyo banumva ndibwa aribwa kuba nakora urutonde rwanyu tukabavuga amasina subize ko tubazi siko ariko tubatugiriya eh twabavuga eh twabavuga igihe kimwe tuzakora urutonde rwabo tubavuge na buri muntu ibyaha amakosa yagiye akorera mugenzi we tuzabikora ariko reka tubanze tubakebure tunabagira inama kuri ubu buryo merci beaucoup ibihe byiza asante namwe mukomeze mugubwe neza Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro